amen. Reka dusabe abanyamuziki babe baparitseho gatoya, hanyuma tubanze twivuge. Yesu nashimwe cyane. Abantu baje gusenga Imana tuvuge ngo amen. Ongera volume ho gato, amen. Haburaga akantu gato, amen. Imana nibaha umugisha. Dushimiye Imana muri rusange yaturindiye mu mpande zitandukanye z'isi, ikaba yari bifite mu mibare ko duhurira hano uyu mugoroba. Wari ufite ibyakurwanyije n'impamvu zabonetse, ariko Imana nishimwe ko yakiranye ikanesha ukaba wabonetse. Njye uguhagaze imbere ndi umubyeyi, mzaye abana 5, mfite umugabo umwe, nitwa Mukanyirigira Gloriosa, hanyuma nzwi ku izina rya Mama Vanessa. Hari umuntu wabunzi uretse umwana w'umusore umwe wampuje na Mushumba? Hari undi? Igihe ni gito, ariko reka turi kumwe ndagerageza kurezima. Hanyuma amazina murayumvishe. 5 mbyaye mwakumvise. Se ko mubabaye? Se ko mbyaye 5 nikosa nakoze? Abahungu 2 abakobwa 3. Hanyuma ndi umukristo, nari ntuye hariya i Nyanza Kicukiro. Imana iranyimura, murabizi ko isi ari umubumbe, ntihagaze n'ubu twicaye turi kugenda. Simubizi nk'abantu babyize, ubu ntihagaze imeze irya. Nawe uzashiduka hari ahantu uri, donke ukurikiranye neza wasanga nta hantu tuye hari hatuye abandi, nta nubwo tuzi iyo buzira tugeze, ariko Imana irahasi. Nisanga rero ngeze Musanze, nsengera kuri Bukane kuri paruwasi. Nkunda Imana, njya ahantu hose bavuga Imana ndinjira. Uba ahantu ndwaye ni hamwe. Aleluya. Numva hari umunsi umwe nzajya nk'ahantu mu Basilamu nkitandira, urumva nageramo imbere kwa kundi babacuritse umutwe bavuga bati warahi wa kibara, ngahita nturitse haleluya nkesha tuzarebe ko nabura munyikiriza. Nago nababura nka 3. Burya barimo abantu baducitse baba ari imbohe z'idini ukuntu kavuga ati kubera umugabo reka njyeyo, ariko ubu wabona naho ngaho barimo Imana yagiriye neza. Buri wese mu itorero nabo wejejwe, nta nkomati ku Mana. Imana ntigira idini. Iyo abari indive amategeko yabo ntitwari kuzayakira, si byose? Iyo bari Nyagatulika hari ibintu tutari kurokoka, ikintu bita ishapure yari kutwahageza. Reba ukuntu ujya kuryama ugasenga iminota 15 umwami Yesu ugiye kuryama, urabona? Amen. Reba kuvuga ari amasaro harya ngo nangaye, urebe incuro bayavuga, urabona bari burokoke koko. Ariko Yesu yarakoze cyangwa ntabwo yakoze? Sinjya mbwiriza iteraniro rifinino. Kare munsi y'iki gisenge nta muntu uba ari umuyuwayi, nta muntu ukomeye. Gukomera kwawe nuko ari umwuka ukurimo. Umuntu ukomera kubera kufite akantu gatuma donc muvoma zose zikorwa. Kuko upfuye muri maruge bakurura tiriwari y'umurambo, ntabwo bavuga ngo maîtrise yapfuye. Baravuga ngo ni umurambo. Ndabeshye se? Nukuri ko Imana urapfa izina rigahinduka. Ndi kwivuga. Ese undi sinabirangije? Nabirangije yewe. Nandi kukubwira ukuntu nabwiriza abantu barakaye. Kubera iki? Iyo ugeze munsi y'uru rusengero ugomba kumenya ko uwo muntu mwicaranye akurusha ibibazo. Ntabwo wakubiswe wenyine, aho hari imfubyi mwegeranye, ufite umwe yababuze bose, wenda uri ikinyenda we bamutoraguye mu mwobo, donc dodani ziraho. Ariko Yesu nahimbaza. Navuze ngo amen. Wowe wirakara banza umenye uwo mwicaranye nimba yabakurusha umubabaro, biguheshe kwitonda. Ejo bundi nasomye ijambo mu mubwiriza ibice 3, umurongo wa 7 rivuga ngo igihe cyo gutabagurwa n'igihe cyo kudodwa. Naje kumenya amakuru ko buriya abantu bageragezwa n'ibihe barimo. Nimba uri mu gihe cyo gutabagurwa, nta kindi kintu ushobora gukora, itonda umutayeri abanza shwanyaguza icyo azagukuramo. Ejo ni wambara uyu mwambaro. Uzi ko mfashijwe buriya singora.
kugura igitenge cyangwa itise ku bagabo, uragenda ugashima ibara nkuko Kristo yakurebye muri miliyoni z'abarimbuka akagushima akagukuramo. Ushima ibara mwa. Njya mbwira abantu ngo burya ururabo ruryoha ruvanze. Ubu mweru wihagararaho kubi kukugira agaciro y'umutuku wegereye. Ese mujya mubibona buriya ni imvange. None no ku Mana iyo turirimba muri korari imwe turi imvange z'ibibazo, ukabona umukobwa w'imyaka 37 na 40 araririmbana n'agakobwa kashatse gafite 20 kandi bari muri korari imwe, uwabyaye n'uwabuzivamo nawe abari ku murongo. Ibi bintu biryoha bivanze. Imana y'ibi bifitemo inyungu nyinshi kuko ibivuga ngo ukomeye ni woroheje bose barangeneye. Nimundazi naha ndataha Musanze tuzakomeza ejo. Kuki mufashwa cyane. Yesu we. Amena. Uroga ni utakwikiriza ariko umuntu utaroga wese ajya kwikiriza. Tuvuge ngo amen. Data tujya mu isoko mu gihe cyo gutabagurwa. Hari igihe ugera mu rusengero ukumva ko ari we wababaye. Yewe we umva. Ushima umwenda. Enge mu miryo ry'icyatsi very pom ndati icyo gitenge cy'umutuku kiraryoshye ukakishyura yawe nkuko Kristo yashoyaye kugira ngo agushyikire. Ukagura igitenge ukarangura wagishimye kandi ukigura wumva umunsi wacyambaye uzabuberewe kuko wumva ko ari we wakihitiyemo. Ikintu nkundira Uwiteka rero burya ijambo ryose niko kuri kuzima. Uyu muntu yaguze igitenge cyangwa uguze iriya tise wayambara ari ibipande bitatu bidakase? Nako mujye musubiza mwebwe. Hanyuma se kira gitambaro cy'itise utajya hayo umutayeri ngo akibage wacyambara? Kuki wumva ko Imana yagukoresha itagushwanyaguje? Umutayeri uziko none amakuru mfite niyo waba uri umutayeri widodera ntushobora kukidoda batagupimye. Sinjya mbwiriza abantu batumva mu ijuru nta njiji zizajyayo nta muswa. Ubwo nugenda ukurikirana iby'abatayeri mbega ukumva koko nibyo ntago nyumva. Ubu ndimo kumva n'umuntu wababaye batabaguye kabisa. Niyo waba udoda ntabwo wipima ibitugu gusa. Uburebure wabwipima bisaba ko ufata undi mutayeri mugenzi wawe akabanza akagupima. Nubwo waba uri umuhanga ute ntabwo wipima baragupima. Noneho rero ugishyira umutayeri akabanza akanakubwira ati shaka gifite ibara ryiza. Umva kuntu tudodesha rero ugahita umubwira ngo ndashaka karibaya kagataye. Yakureba amabere ufite n'indi igeza akakubwira ati mama iyo modeli wayibonanye Jackie ntabwo we yakubera. Urabona amabere ufite n'indi ufite donc ntabwo bizakunda. Ahubwo nkanjye w'umutayeri ubimazemo igihe ngewe ukureba nkakwitegereza nyemerera ngo ihe modeli izakubera nkurikije uko nkureba. Ntabwo hagarara bakagupima utuje. Wabanya hari umuntu bapima yigira atya uranahenga amase se muri mu mwuka cyangwa mwapfuye. Bagupima uhagaze. Niyo ugize gutya kubwate hagarara neza mpima uburebure utuje. Umuntu upimwa wese ntanyeganyega ku munzani. Dore ukuntu bareba wabonye upimwa unyeganyega wowe. Uzi kuhagarara ku munzabo akagupima mbega ugapimirwa mu nzu wajya ugera mu iteraniro nk'irukaza uri mama mushumba. Donc tubona waragezeyo cyane ariko umunzani uriho bizwi na nyiri kwandika mezire. Sagupima uhagaze hamwe
ibipimo nta byandika uri aho ngaho. Icyo ukora ntuzingura cya gitenge ukagikura mu isakoshi ukakimuha. Hari ibintu bibiri akubwira by'ingenzi, mpita nsoma Bibiliya dusenge. Arakubwira ati reka nkateho icyo nzadoda ibindi mbiguhe. Hari ibintu Imana iguha, hari n'ibyitwima kandi bifite. Ntabwo mwumva ariko muragenda mwumva uko iminsi isa. Iyo arangije ukicaye aho, dore abatayeri b'abagome batagira impuhwe. Kubona umuntu Imana yahinduye inyama, uhita ubona Imana ari nk'igome, ariko yo mu ibanga ryayo iba ifite ikintu izamukuramo. Umutayeri rero iyo akirambura agafata cya gikasi kireshya kwa kundi, iyo akata igitenge akibagagura, ijosi ukwaryo, amaboko ukwayo, ikora ukwaryo, donc buri kintu ni par pièce. We mu ibanga ryo kuzadoda wa mwenda, iyo amaze kubita, ntiwabonye ukuntu abyegeranya, akakubwira ati wihangane hari abaje mbere, ibya Yesu ni ku murongo, tugutegereze. Ahita afata za bintu, za bindi wavuganye n'Imana ku musozi nyine ujya gushakisha meziri wipimisha, byose akabikusanya, amaze no kugupima neza akabihambira akabishyira mu ikarito, ukajya gutegereza igihe azaguhamagarira. Wari ukwiriye kumenya igihe urimo. Urimo uratabagurwa cyangwa moderi yaruzuye agashya. Rero umuntu wese watanze meziri, umuntu wese wavuganye n'Imana ahora ameze atya, Mana waravuze ubuzaza ryane, ariko ntiruzura. Kinyamakara ntabwo iruzura Mana, donc uhora ubaza ko byuzuye. Ihangane, tegereza, hasigaye ikora. Ngeze ku mukaba wa senti agashya muri ibi bintu. Iyo ugiye nyine akakwambika, hari ukuntu asanga yaranarengeje akongera akagabanya, akayikwegereza neza, donc bikajya kuri meziri. None iyo wayambaye ukaza hano mu rusengero wambaye umwe, ubuzi ko ari wowe wabahaye. Umva, niyo korari yaba yaguhagaritse, uriya aranje ukishyura imisanzu urimo, ariko kugira ngo ugerageze kuza kuri iyi mimbara nyine ku gatuti, kubera wa mwambaro wambaye. Hari igihe rero usanga hari umwana wambaye imbere yawe, akakureba atari ko se Shanta uracyadodesha ibi bintu, ibi ni wowe ukibyambara. Iyo wikubise hirya muri Nyaruguru za Ruhengeri, hirya mu cyaro hariya mba nibereye, ugasanga umuntu w'umukecuru w'umukiga yacyambaye nk'imyaka nka 200. Icyo ukora kuri wa mwambaro uhita utaha ukawukuramo cyangwa ukawutanga. Usanga ngeze murahumvishe we, sinari nkiri kubibwira. Nabanye n'umugabo 2 ubwo ni indezima, birahesha abagore kuzaza gusenga n'abagabo, sibyo ra? Mbana n'umugabo 2 butugeze 2017, imyaka 15 ntishize. Umunsi nitaguwe ibirori nyine nagiye, nibwo bwakeye mu gitondo ufite inda y'amezi 5 akomanga. Ninge wari kuza hano mwangenje muti, icara tuze tuganire. Ntukaburanisha inda, ushobora kubyara igikeri cyangwa umwuka. Nubyara umwana uzamunzanire nge nzamurera. Mperaho vuga ngo mama Vanessa yahereye aho. Buriya rero ukuntu Imana iduhamagara ntabwo iduhamagara kimwe. Ihamagara Mose yacanye umuriro, yarabwiye ati umusaza ntamutandukanya n'intama za sebukwe ntakongeje sinamubona. Jugunya umwambi mu gihuru iramwikinga, naho umusaza yewe ucanye. Utaragira ibyo usiga kuri Imana ntiwagira n'ibyo ufata, kuko igituma tuyikomeraho si ibyo iduha, ahubwo n'ibyo dusiga tuyisanga. Tuvuge ngo amen. Niga ishuri ry'imyaka 14, ubu ndi mu mwaka w'amahoro. Niho mureba nyine nabuze na modeli yo kudodesha wa mugani. Yaravuze ngo niyinyuranye ibihe n'imyaka. Yaravuze ngo amazi yo munsi y'ijuru ateranire hamwe, ahumutse haboneke. Hari igihe haboneka tugatambuka, ariko amazi akidendeje ntibishoboka. Ivuga iryo jambo ngo yari gifite gahunda yo gukomeza kurema, ariko ngo ibona ntiyaremera mu mazi. Iguhera akazi muri ariya mazi, aho uzakora ariho bazagusambanya bakakwanduza virusi, wakwitonza akabanza akavamo ukicara mu ntebe yeje. Ndaryiga, ntangira uwo munsi Imana irambwira ngo si urugo nguhaye, ni ishuri nuryiga neza ukarisosa
nzaguha ikamba ry'ababyeyi. Inshuti yanjye, ndakumenyesha ko itorero rishingiye ku muryango. Mushumba, ndakumenyesha ko igihe cyose uzabona icya 10 kiba dabuna ukabona amaturo yafininiye, hari ahantu bipfira wa mugabo. Iyo byapfiriye mu nze pfiriye, hano ntibishobora gukunda. Ngira ngo mbwira abagabo baraho, nta mugabo w'inganzwa uzajya mu ijuru. Ntawe, nta mugabo w'inganzwa uzajyayo. Tuvuge ngo amen. Ntushobora kurengana metero 2 wowe. Ntushobora. Mwanyemereye tugasoma ijambo ry'Imana ko ejo turi kumwe. Nawe ushobora guteze igihe Marigarita kikuyoboza telekomande, jama, manuka, tambika, ryama, iyorose, icara, wajya hese sha. Wambwira ngo ubwo bwanwa bumaze iki? Iteraniro ndarikira. Nizi shuri bita urugo, naje gusanga ijambo urugo. Ijambo urugo, donc urugo ijuru ni inyuguti zingana. Ndakumenyesha ko nubona urugo rukunaniye ukananirwa na Matiyasi na Bosiko, wishake waba waramukuye mu kabari mwarahuriye mu mingoti ntibitureba, ukabona arakunaniye, ijuru ry'abagabo aba 3 ntiwaregeramo. Gutese ntago bishoboka. Utarubaha uriya mugabo, Imana utarabona ntiwayihagarara imbere. Abagore batangiye kurakara kubera ko buriya bavuga ngo karushye isaba, ndavuga kazi. Ako sha mwakijijwe. Uzi ko buriya robine igira agaciro amazi yabuze? Murabyumvishe ra? Robine igira agaciro iki? Amazi yabuze. Mugabo yigeze kunkubita ari kuwa 4, turi bujye mu iteraniro kwa 5 twese turi abaririmbyi. Sinakubwiye ngo ihamagara uko ishaka. Abrahamu yamuhamagaye itamukuye kwa se, kamubwira iti fata umuhanda ushorere. Itanamurangiye karitsiye ari bujyemo. Nago twaje kwifishimwe. Ubugira ngo uko mwese mwicane ko mwavutse ababyeyi bakoze ibirori. Gutese bamwe ni mu ngarandi, abandi ni mu nguni, ni mu kabari. Ikigenzi nuko twaje. Ako mwavuze ngo amen. Mbega ikigenzi nuko uriho. Na bintu bibi bibaho, nko kuvuka nabi, ugashaka nabi, ugatura ku musozi mubi, wajya gupfa iyicarubozo ugasengera mu itorero ribi. Ariko nabonye ikijya kirokora umuntu ku munota wa nyuma. Mushumba, hari igihe uvuka nabi ugashaka nabi, wagira umugisha ugasengera mu itorero ririmo Imana ivugana nawe, ikarenga kavukire yawe, ikavugana nawe ijambo ry'ubuzima. Mushaka kumpeza hano? Arankubita ari kuwa 4. Andaza hanze mu gitondo, araza aransanga, arambwira ati se, ubwo yari umucuranzi nyine umusoliste. Aransanga arambaza ati mvada, urajya kuririmba? Ni sawa urajya gucuranga? Arambwira ati turagiye. Ati rero ngwino tujyane, ntabwo uri busigare hano, Imana igumugisha. Ariko ndanagacyura Musanze ntako ngusubiza. Se kutazanya amazi yo kunywa, nutinda ndakwakaje. Arambwira ati, ndamubwira ni noneho winsiga, reka tujyane. Mugabo mwiza ngo bise kuri moto turagiye. Buriya mu bintu byose utunze agaciro ni amavuta. Imana ntihamagarira abantu bwinshi, ahubwo ihamagarira abantu ikibarimo. Mushumba, uzayobore bake ariko Imana izabaguhembere. Bake beza uzagezayo ukabirata nk'iminyago. Sava rwose. Mana we. Tugeze muri korali, perezida korali arambwira ati mama vaza muri korasi. Ndeba umugabo mu byuma
ndamubwira ntishyiramo ingoma urumva donc uko ribaruwa riraye ariko ninde muntu upfa kugera ku rwego rwo gukora kuri aka gatuta ataratojwe nishyiramo ingoma nawe arambwira ati se ndashyiramo ingoma ntazi korasi uri butere namubwira ko se washyizemo ingoma ko amakorasi ari njye uyafite ubwo uko twaraye niko twaramutse si yose ndayanywera rimwe nza kwibuka ko umugabo ari imari vuga ngo ni imari se hari umuntu ubirwanyije hano se hano harimo abakobwa bari he mumanure isugi nizihagarare nuko ndamubwira nishyiramo ingoma se mwamba bariye mukangurikira koko Yesu we mushumba saa mbiri uzi ko zigeze ndamubwira nishyiramo ingoma arambwira ati sinshyiramo ingoma ntazi korasi uri butere nza kwibuka ko umugabo ari imari ndavuga nti nubwo tubanye nawe ukaba umata ku ikabure ya moto have nanjye nikura hashaka ikorasi ndi bugukubitiremo numva imana imbaye hafi irayima ebana y'amavuta intambara zitabayeho wavuga iki wavuga ko warwanya uruhe rugamba ngeze mu bitero mpindukirira umugabo atagukubise wavuga iki ariko sha wavuga ko warwanya uruhe rugamba Imana nikoresha abasivili mushumba we gukubitira umugabo mu bitero buriya umuntu upfa ataririmbye apfa nabi nanone ariko tuvuge ngo amena kuririmba n'Imana yahaye abashimwe Uwiteka we ututabaye ifarashi n'uwo yari ihetse ariko itaracika yari atararirimba ibintu mbishyira mu muziki ibitero yewe atagutaye atagukubisa ataguciye inyuma utamenya aho konte yaburiwe irengero mbishyira mu muziki bijyamo kumbi kwakunda abakristo muba mwicaye aho rero buriya Imana irabakunda cyane mbega mumeze nk'abaturage bayo uko ubona Kagame akunda abaturage ni nako Imana ikunda abaturage bayo mbega tuvuge ngo amen none kubera ukuntu iyo mwicaye aho ngaho nyine umuntu wese aba afite akakadodani donc ubuhanganye n'ibyawe navuga ngo atagukubisa atagutaye atakwicishije inzara ataguciye inyuma atakuzaniye virusi ibintu nk'ibyo byose birareberera akonenda wasakowe uzarire wenyine wajya kubona ukabona bizamuye amaboko ngo mama vangwaho hatinde we ngwaho yeye nkavuga ndi burya yanzira ifite abagenzi have nkomeze si wowe wenyine ngo baragutaye hari uwatawe muri 40 amezi 3 bagiye induru wayivugije mwakwambaye ko abatayeri baharisha itonde bagutabagure udoda si busirifira sinawushyiraho koronero baraguhererekanya byutse none wowe ugiye gusenya urugo kuri message ngo bamuhamagaye ngo uyujane n'uwaye ariko ubundi warasaze ufite ibisazi bingana iki ni igisenge waje wikoreye hari amadirishya agiriyaje wazanye ntiwazanye ivarisi ugikuba umwate kwibuye uvuga uti Mana wankuri naha ukambabarira ukampa umuntu wenda niyo namwitirirwa gusa none ugezeyo uwo nguwo ureba ni umuntu Imana yaremye udahari mama ni umuntu Imana yabanje gutekerezaho muri biro yayo iravuga ngo nyuma yo kurema reka ndemo umuntu asena ako kana uwo ni umugabo usa n'Imana none reba ukuntu abagore twiryagagura twabicaye tukabicikiriza tutararemwe Imana yiremeye imbere nta bintu byinshi no gukubita mikobo yisente mukandara ashyira uburoso mu mutwe yicira mu gihe twebwe tumaramo amasaha nka 20 mu nzu kugira ngo uzasohoke ni intambara
ni ukuri Imana nihijura abagabo nge sinzaburana. Bagerageza kubaha Imana mu buryo bushoboka, baramutse bazuminza agaciro bafite. Uzi kugira ngo Imana yicare gushyire mu bitekerezo ivuge ngo reka ndeme umuntu asena, ikagire mu mutwe ikireba, ikarema ibizigira ikireba, yashyiraho amaguru ikongera ikavuga iti wa muntu burya turasa. Umugabo uzarimbuka azihangana ashye, uzihangana ushye kabisa. Wambwira ngo manuwe piriya ni iki? Ni iki kintu cyaba kikurimbuye koko uvugishije ukuri? Inda y'amezi 9 watwaye se sha, icyuma kibaga bagushyizeho se we. Kwa muganga hano harimo abaganga, ntimufashe indembe? Simufashe indembe bakunkorere mu ntoki niko, ntago dufashe indembe. Nta mugabo ucana imbaburi we ntiyakoropa. Nimba babagaruzayo badukoye simbizi, ntashaka kwatsa muziko ntiyajya kuvoma, turabafasha koko. Hari igihe rero usanga indembe ebyiri zibana. Semana mukunda inkuru, murabona ko murimo kunshuka kandi nta hakuri. Ishuri ndaryiga, ndashimira Imana ko ikigira itangiro kigira n'iherezo. Nugamburura mu makuba gukomera kwawe zero. Hari amakuru udafite. Mukunda kureba imikino, nyine imikino, abiruka, abasiganwa, abasimbuka imigozi, donc ano masiporo. Buriya mu bintu nkunda amasiganwa. Wari wabona iyo abantu bari bwiruke bari buhagurukire kuri stade i Remera, bakaba bari buruhukire wenda nk'inyamata, reka bariho dufata hafi. Wigeze ubona umusportifu wabuze umukomerezi? Mubwirizwa mu Cyongereza dushaka umusemuzi. Wigeze ubona umuntu wiruka abura umukomerezi? Guhera aho bari butangirire, vuga ngo guhera mu itangiriro abakomerezi barahaba. Uwiruka abahanganye n'igihembo azahabwa. Imvune niye, ariko umutima uri ku bintu bibiri: guhabwa umudari, guhabwa agaciro mu gihugu adasize umuryango akomokamo. Wampereye Imana icyubahiro ko ibintu byose bitwigisha. Ahera kuri stade kandi uvuze ifirimbi nawe baregeye, babaha umwanya wo kwitegura, ngire ngo murabireba. Uyu muntu ukomera ntago muri bwirukankane, nge mbwiriza abantu bakuze. Umuntu ukomera muri buhagurukane kuri stade, indura arayiguhera aho watangiriye. Iyo komera bosco, komera jamari, komera ahagaza, turebe kuzabishobora. Iyo wowe urakiruka kuko ni wowe uzi ingororano uzahabwa, agaciro k'imvune ni wowe ukasi. Ariko ntuzabuze uvuza induru kuyivuza, kandi ayivugiriza i Remera akaba ariho asigara. Ukagera Sonatube ugasanga ba Sonatube nabo bakwiteguye. Sugo muri hano santere umuhanda ubupakiye, i Nyanza bati yo uracyari uwa mbere, iye nubwo aririmba arashaje, iye uhagaze kwiruka cyangwa urakomeje? Iyo ugeze wamubona yarize, ntiwamubona arushome. Iyo komera urakirukanka we, ariko nubwo bagukomera wowe ugize gute? Urakomeje. Iyo ugeze aho amasiganwa arangirira, ikintu nabikundiye, inyuma y'abiruka haba ubutabazi, haba ambirasi, ibamo umuganga, hakabamo n'imiti na burankari n'ibipfuko n'amazi yo kunywa. Ihangane, induru ntuzazivuza, ariko abazazi kuvugiriza barahari. Wireba urusaku rw'inyoni kuko ntirwagusha igiti. Reka nsome ijambo nk'iminota 10. Ejo tuzaza amavuta ari amavuta. Donc ubu nabibwiraga kugira ngo nitugera ahantu ukurururiwe n'icyo uri cyo, ariko wihagarara mu masiganwa.
wihagarara mu masiganwa. Rimwe nigeze gusanga umugabo aryamanye n'umukozi, mvuye kubwiriza mfite inda nkuru. Muri iki cyumweru tuzamarana uzanshakiremo abamama gusa, sibyo musho? Nidushake tuzaza ari ninjoro, uzanshakiremo umwanya unkopa abagore. Jye uzankopa abagore ba hano, jye uzabankope kabisa. Uzi ko hari igihe musenya n'ibitarajyaho? Uzi ko hari igihe umuntu asenya ataranubaka? Nkomanze umugabo arambwira ngo butuje. Umukozi ahita nshaho nyine n'agasumi kimwe nagikubita hariya. Ngiye kubona mbona imbere yanjye haje wa mukino twakinaga primaire, murawibuka abambaye kontoni muri za 80 na kangahe. Mwibuke umukino twakinaga w'uruziga w'ibihugu, murabyibutse? Zimbabwe, Malawi, Togo, Kenya, Tanzania. Ababikinye mu byibuke. Ako dufite Imana yigisha. Iyo ubona uri umuhanga nayo ikwizereka, ibigerageza bigusokaho kugira ngo ihore kwishima, ikwirata. Uriya Josefu we na Yesu bari paraleli bagendana. Ikanzu yari yambaye niyo nawe yambaye, uretse ko iya Yosefu ngo yari iriho amabara. Uko yaneshaga ikigeragezo niko Imana yakubitagamo kurere. Mpita nibuka ukuntu bavugaga bati Kenya irabanzamo. Umunyakenya yateragamo akaguru hagati, murabyibuka? Ubwo kontoni ukayizinga mbega ukayigezaho, ugacungana n'uwugiye kuvuga. Ubwo nimba Kenya ibanjemo, Malawi yarakanuraga, Zimbabwe, Togo, Tanzania bose bagakanura. Buri mwana wese yahagararaga ku gihugu cye arwana no kugira ngo batamunoma, akaba yaza gufatwa agakatwa ya manota badukataga. Iyo filime Imana irayenzanira. Nakwibuka ukuntu twavugaga ngo muribuka ijambo twakoreshaga, hari abarikoreshaga mu Gifaransa no mu Kinyarwanda. Abo mu Kinyarwanda baravugaga ngo ngiye gushoza intambara mu gihugu cya, baba batara kuvuga umwana wese akaba yavuyemo amaso, ataravuga Burundi, aravuga Tanzania, u Rwanda, Kenya, yavuga ati Malawi gahita isimbuka ikazi ikagwa mu kibuga hagati, nawe agahita no Zimbabwe aho ihagaze na bateraga intambwe 3. Mu byibuka sha umwana akazinga kontoni akabyambarira, akaguruka muri metero ya mbere ya kabiri, akagwa hahandi 3 zavamo. Murabizi ko twakinaga duhereye ku 1000, bagahita bagukuraho 100 hagasigara 900. Nararaga ndirangiye iyo bankataga na senka, nararaga ntariye kubera bankasi. Imana inzaniye icyo kintu umukozi avutse, mvuye kubwiriza, ndavuga nti rikata cyangwa ndakomezanya ku 1000. Ndavuga nti reka nanjye nshushanye ikarita, itashyiramo ibihugu 3, icy'umukozi, icy'umugabo, icya Bibiliya, nkandagiramo hagati. Ndavuga nti ngiye kuzamura isengesho, aho imbaraga ziri buke niho nzakomereza akazi. Ngiye kumva numva Bibiliya ingezeho uburemere nka toni, ijambo rimanuka ry'ibirindura imbere yanjye. Shamuroko ruterekwa apfa nabi, rimanuka ry'ibirindura. Ijambo rirambwira ngo nugamburura mu makuba, gukomera kwawe ni impfabusa. Bibiliya igira agaciro. Ndatuza njya kubaza umukozi bimubayeho, ansaba imbabazi. Nyuma y'ibyumweru 3 mujyana kwa muganga, nsanga aratwite. Byumvikana ko nanjye nari ntwite mu byumve. Kwitonda ukarindira byemeza umutware, mwituze no mu byiringiro, aho Imana iragaragara. Kirazira kurwana n'urusha ubushobozi. Hari igihe Imana ihamagara umugore ari ukijijwe, ikaguhereza umugabo w'umupagani kugira ngo agakiza ufite kagira umumaro n'itorero rusengera muri rusho kwamamara. Ngo mvuze nabi, ntabwo ari byo. Imana yabwiye Nowa, iramubwira ngo ibarize inkuge mu giti bita gopfero. Ntabwo yigeze imubwira ngo barize inkuge umuryango we wenyine, yabwiye ngo igire gute ibarize.
yayibaje imyaka 120, abantu baterana bumva ijambo ntacyo batakoze, ariko imvura iguye irabanyagira. Kandi barazanye imbaho barateranye mu mibizi, ku cyumweru baratuye amaturo. Uzi kugira ngo urimbukire mu rusengero nkuru. Hari igihe rero Imana ifata umugabo ari we gofero ikamuhuza n'umugore ari ikibonobono. Ibyo biti bibiri byombi kugira ngo iki kibonobono kizajye gukomera ni imitsi wa mugabo we. Hari aho kigera kikakwita imbwa kandi uri umugabo, ugakirana n'ijambo ry'uko uri umukozi w'Imana, ukihangana ugapfiramo imbere. Ariko Bibiliya ikavuga ngo gofero yaruzuye, abantu bayugamamo izuba, imvura iragwa, bayigiyemo bararokotse. Buriya gofero yari nk'igiti cyangwa umuntu Imana yashakaga ko aba intangarugero, izuba rikamunyuraho, urukezo bakarumushyiraho, misumari bakayigutera, ukanyagirwa izuba rikakurasira, ariko wazuzura bikarangira urokoye abandi bagabo bagenzi bawe. Buriya n'icyo Imana yari igamije. Ariko n'ubundi bintu ukora bigaragara ubwoko bw'igiti ukozemo. Ubuse waba usambana uri muri iri torero, uri umukristo hano wegera igaburo, ukajijisha ngo mushumba ntakureba, ukambwira ngo waba uri gofero cyangwa uri ikibonobono. Namwe mujye muvugisha ukuri. Murarakaye. Fata Bibiliya Ezekiel 16, nkoresha iminota 10 yonyine. Murababaye se? Oya nimushake munarakare nta kibazo. Mwahageze ubwo mwanyikirije. 16 ndahera ku murongo wa 4. Kavukire yawe umunsi wavutseho, umukungwe wawe ntibawushariye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere. Ntabwo waruhije usigwa n'akamuri, haba no gushyira mu twahi tw'impinja. Nta wakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawagwa. Umurongo wa 6. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ugire gute ubeho. Nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ugire gute ubeho. Nakubwira mu murima uragwira kandi urakura, ugira uburanga buhebuje, amabere yawe arashimangira n'umusatsi wawe urakura, ariko wari waratawe ari ntacyo wambaye. Nuko nkunyuzeho ndakwitegereza, mbona ugeze mu gihe cyo kubengukwa, maze ngutwikiriza umwitero wanjye, ndambika ubwambure bwawe, ndetse narakurahiye sezerana nawe, maze ubu wanjye ni kuwiteka agize gute avuga. Nimwakire neza ijambo ry'Imana. Nkurikira iminota mike ndayigusabye, mbabara wihangana mu mwanya. Uyu mukobwa Bibiliya ivuga ngo ni umukobwa wavutse nabi. Papa we yari umwamori, nyina ari umuhetikazi. Uzi ko ushobora kuba mu iteraniro cyangwa ukaba mu buzima ukajya uzira ingaruka za kavukire yawe. Noneho aya moko yombi ngo ntabwo yumvikanaga, doko harimo ingengabitekerezo. Icyo muracyumvisha. Biza kurangira umuhungu w'umwamori abengutse umukobwa w'umuhetekazi ngo bakundane, igice cyo hasi kiracumura. Si ubwo muri hano ibyo mvuze murabyumvishe? Ngo igice cyo hasi kigira gute kiracumura. Bamaze gusambana, wa muhetekazi nyuma y'igihe gito yumva harimo umuntu, ahamagara umwamori ati bya bintu twakoze byagize ingaruka. Umwamori ati ndagufasha iki kuzi ko iwacu batabemera? Undi ati ngiye uyu mwana ndamubyara se iwacu ninde uzamumfasha? Undi aramubwira tuzimenye wayikuramo utayikuramo, ibintu nakoze sinaringamije kugutera inda. Amusore ubwo ugenda unkurikirana uko wavutse cyangwa uko wabyaye. Umukobwa bamurunga bangabo, inda nikikura, amuhamagara ejo mu gitondo, wamaye agaciro ukibuka ibyo twakoze. Undi ati hangane, ntabwo naringamije gushyiramo umwana. Igihe cyo kubyara kigeze,
aravuga ati nta nubwo tujyana kwa muganga. Undi ati uravuga ko n'umugabo wawe? Imenye uzi kubona umuntu utarakoze icyaha muri primaire na seconde yagera kaminuza akiga umwuga wo gukuramo inda. Angati menye nitaye ku mashuri nagutesheje, nitaye ku busugi nakwambuye, nitaye kuri kavukire yawe. Imenye umukobwa yicwa n'intimba afata icyemezo. Aravuga ati ninjya kubyara sinzajya kwa muganga uretse kuyoboka ishyamba rifite inzira aho abagenzi banyura. Bucya mu gitondo ibise bimufata, ubwo twihuse cyane. Aragenda aboneza ishyamba, yegera igiti, arabsara. Uko ababyeyi babyara babyaye mu byumve n'abaganga mu byaza mu byumve. Utekereze ko nta wari uhari wo kumukatura ureri, utekereze ko nta wari uhari wo gutandukanya umwana n'inda ya nyuma. Nta muntu wari uhari. Ngo amaze kubyara umwana, abyara umwana w'umukobwa. Haba n'utwahi uko yagasohotse n'amaraso byose, ngo ajugunya hariya. Aravuga ati uko so yanyihakanye nanjye bugiye. Umva ahantu Imana yadusanze. Nta kindi uzira, urazira kavukire yawe. Ushobora gusanga uturuka mu muryango waterekereye utabizi, bakagutangamo igitambo uri nk'umwuzukuruza, akaba ari byo birimo kukugiraho ingaruka. Ariko ndashimira Kristo waguhaye umurongo muri uru rusengero. Aha uzahabohokera niwitwara neza. Yesu ijambo riravuga ngo kavukire yawe yari mbi, nibwo Imana yahaciye ishyamba ryose wari urimo. Ndashimira Imana yahakurindiye. Uba warapfuye kiriya gihe, ariko ijambo rikubeshejeho ni ijambo Imana yavuze ngo baho. Ngo Yesu ahanyuze cyangwa Imana ihanyuze, ngibona umuntu ari kwigaragura mu ivata. Impamvu udafite ijambo mu muryango, hari ivata. Ivata ry'ubukene. Bagutumire mu bukwe se urishyura itente, ngo abantu barakwanga ngo ntibakigutumira, ubahikize. Ivata urimo urashaka bagutumire mu nama ngo bafashe iki? Ivata utuyemo, umugore yakubanye ivata, urashaka abashyitsi b'icyejo nakugira inganzwa akagusukisha ibiryo, akakwaruza ibiryo, nibwo uzaba ugeze agaciro. Wakwitonze hakagira uhanyura. Ntabwo muri kubyumva, ariko nimwihangane muri gushiriramo imbere nanjye sinjye. Ngo aramwitegereza, arebye abona ni agakobwa. Uwiteka aramureba ngo amubonamo nk'umukozi wa none. Ako mwavuze ngo amena mwebwe. Amubonamo nk'umushumba wa none, amubonamo nk'umunyembaraga wa none. Kirya gihe Mose ari mu kato, hari uwamurebaga nk'ugomba gupfa, Imana imurebamo nk'umuyobozi. Aravuga ati nubwo uri mu ivata, ikintu cya mbere nkubwiye baho. Wabaho abanze batabishaka baho, wabaho umuryango utagushaka baho, wabaho batagushaka baho, wabaho utagira ababyeyi baho. Nge natuye ijambo ngo baho. Ngo iryo ryongere gusa, ngo ntiyarivuze ahubwo yarakoze. Ngo ahita yegera kaka baby. Ngo ikintu cya mbere yakoze, yafashe amazi, ijambo ry'Imana, materaniro wicayemo, akubera amazi uyu munsi wa none. Ngo aramuronga, amwuhagira n'amazi, ngo amukuraho amaraso, ngo arangije akora mu kanwa. Reka nkubwire ngo aho utaboneye ijambo Imana izari guhera mazi utuze utekanye. Ngo akora mu kanwa, ngo akuramo ivata ashyira ku ruhande. Ngo arangije amurebye ngo abona ntibihagije, ngo Uwiteka abona akazi kuri wowe karacyakomeje. Ngo ahita afata wa mubebe, afata ku mavuta. Impamvu udasambana si uko utabuza abagusambanya, ahubwo amavuta Imana yagushyizeho y'igitinyiro uyubahe kuko akurinze byinshi. Hari abana bavutse nkawe basigaye ari imfubyi, ubu bari KBC bari mu muhanda barimo gutega. Tekereza ko ikimutegesheje ari ubupfubyi nk'uko ubufite. Iyakurokoye ziriya nzira ntiwahereza icyubahiro kagira Imana we.
ni amavuta Imana yagushyizeho y'igitinyiro. Ngo Imana ihita imusiga amavuta, ngo iramusiga, imaze kumusiga iravuga iti ntibihagije, ngo afata umwambaro ngo aramwambika. Ngo ntaba n'uwigeze avuga ngo byibura uyu mwana reka mutwikire n'akahe. Hari ubuzima wabayemo abantu badakeneye no kumenya ibyawe, ariko Imana ishimwe ko yahakwambikiye. Ngo amaze kumwambika, amaze kumufureba neza, aramureba, aramuterura, amugirira impuhwe, aramubwira ati ibi ntabwo bihagije, reka nkwambike ni zahabu. Ngo amwambike imiringa. Mukomeze musome mugeze mu rugo. Ngo yamwambitse inkweto arazishimangira. Ariko Imana imwaturaho amagambo meza. Reka nkubwire, wikwirirwa wibaza ku bantu. Abaheti bakunyuzeho, Abamori bakunyuraho. Kavukire yawe yari mbi, so yari umugome, nyoko yari umupagana, ari umunyamahanga. Ariko Imana ikurebeye hariya hantu iravuga ngo nturi uwo gupfa nabi, iguhereza agakiza nta biguzi utanze, ikurinda ibyari kukwica byari bihari. Ijambo utuyemo, karitsiye utuyemo, nuko Imana yavuze ngo baho gusa. Kandi buriya mushumba umuntu akubwiye ngo baho, burya baguhaye ubuzima bwose. Ubuse wapfuye ari muri iri teraniro? Ubuse utekereza ko umuntu uri muri koma muri Faisal uwo bamaze kwinshiza muri ntuza muri suwe ugira ngo ibyifuzo ufite n'ibyo afite? Ubuse muganga wamaze kubwira ngo umwana gupfiriye mu nda, uwo muganga amaze guha igisubizo cy'uko ngo wanduye sida kakanya, ugira ngo ibyifuzo ufite n'ibyo yicaranye aha? Impamvu ubona ufite iyo sura nuko hari ijambo wicayemo rivuga ngo baho. Ujye utekereza nk'umuzima, ukore nk'umuzima, usenge nk'umuzima, witabira amateraniro nk'umuzima, ntugasibe nk'uwapfuye. Ahubwo ujye uza nk'umuntu ukorera mu ijambo rivuga ngo ubwo ndiho reka nkorere mu ijambo bita kubaho. Uko mureba ijuru rigira imirenge cyangwa inaha, reka mpera inaha igira imirenge. Kandi iyo umuntu yapfuye ni ngombwa kujya kumubaruza ukavuga ngo Sebyatsi wanjye yapfuye, mumukure mu gitabo cy'abazima mumushyire mu cy'abapfuye. Siko bimeze se? Ikindi kintu bakora, bakwaka ibyangombwa bye, bakamukura mu gitabo cy'abazima mu irangamimerere. Barangiza uyu muntu wapfuye bakandika ko yapfuye n'ibyangombwa byose, nimba ari by'ubutaka barashaka umuntu bisimbura. Ni nako n'ijuru ry'umurenge rijya ariko ribarura, rikamenya abantu bari mu ijambo baho n'abarangije gupfa. Naje kumenya ko umuntu ashobora kuba umukristo kandi yarapfuye, agenda ari umuntu Imana yambuye ibyangombwa. Niba abandi ushobora kujya ku musozi ugiye gusenga, Imana yaramwambuye ibyangombwa, yarapfuye, yarakoze icyaha kwihana bikanga, warangiza mugakubitanira mu butayu, akaguhanurira akagupfunyikira amahuri. Yakureba uri umubyeyi, urugo rwazengereje, wiyambariye neza, ati izo meni Imana igukoreye ubukwe. Kubera iki? Ni ijuru ryagenzuye risanga bariya abantu ibyangombwa barabitakaje. Nubwo bariho ariko barangije gutakaza ibyangombwa, ntabwo bari mu gitabo cy'abazima. Ijambo baho ryarangije garanti. Ariko reka mbwira abantu bari muri iri teraniro, tube bake beza. Imana ishimwe ko yaturebeye mu ijambo kubaho. Ahubwo nge na turebere hamwe, nyuma yo kubaho twakoze iki? Uribuka ko ahantu wari kugwa haguye abandi? Uribuka ko hari iseta waryamyeho undi mubyeyi akasiga ubuzima, agacyura amaboko, agacyura umwana? Nyuma yo kubaho mwana w'umukobwa wakoze iki? Kuba igihugu gifite amahoro nicyo kikubwiye ngo genda witware nabi. Uzi ko mu ntambara utari wabuze ugusambanya, ariko Imana yarakubundikiye igutwikiriza amababa, irakugotagota. Iwanyu baragenda urasigara, irakurera irakura, iraguheka, ikugabaho amashami. Wiga udasambanye, wambara udasambanye, ariko ugeze hejuru bakavukire yawe. Nyuma yuko yavuze ngo baho, wakoze iki? Mureke twigaye dusenge. Wakoze iki? Uzi ko umunsi wapfuye umunsi uzapfiraho. Maze iminsi niga ijambo umusaraba numva rirangije.
nibuka ko Yesu Bibiri ivuga ngo yasohotse yiyikorereye umusaraba we, Yohana 19 ngo asohoka yiyikorereye umusaraba we ujyana ugeze Nyabihanga, ngo bandika ijambo rivuga ngo Yesu umwami w'abayuda. None twebwe kuwawe bazandikaho iki? Uziko naje gusanga nta muntu ubura umusaraba, uzajya aho bahamba nubona hari igituro kitawufite uzamenye ko nakubeshye. Waba uri umupagani, waba ukijijwe, waba uri shehe, waba uri inde, waba uri igisambo, waba uri ingegera wishe umuntu nawe bakakurasa, bagufatana amafaranga bakagukubita isasu mu mutwe, tuzacukura tuguhambe, ariko ntuzabura umusaraba ku mutwe wawe. Uzi kuriya musaraba ufite icyo usobanuye, kandi uzawurebe ntawe bawushyira mu rubavu, nta n'uwo bawushyira ku maguru ngo bacungaho umutwe uri. Donc barabaririza bati umutwe uri hehe, baturaha ni mushinga aho ngaho. Ikintu nizeho gikomeye, bandikaho itariki wavukiye niyo upfiriyeho. Hariya hagati harimo urubanza, n'iri teraniro uzariburana. Tugiye gusenga Imana. Ko wabayeho wakoze iki? Ubuzima uriho Imana yaguhaye buriya wari ukwiye kuyitura. Biriya yakuremeye imirimo myiza, ariko ntiwari ukwiye kwiyangiza kuko ibikwangiza byari bihari. Imana yagusigaje kugira ngo uyikorere, ngwino uririmbe, ngwino udiyakone, ngwino ube umunyamasengesho. Bwira hano harimo akazi, ntukavuge ngo uri umushomeri urivuga mushumba amakazi yururu. Juzu usuka amazi hano ukorope uhanagura intebe, ubwira Imana ngo uyu munsi nakoreye mu rusengero, urebe ko itaguhemba. Nta mushomeri ubaho, burya nta mushomeri. Kugira ngo umenye neza ko nta mushomeri uhari, kugira ngo ubwawe ubimenye ubyumve neza, ufite akazi ko kwitunganya. Ndako ntikoroshye, ako mureba nabi gusa. Umva, ntabwo wabuze icyo ukora, nta mushomeri, ufite akazi ko kwitunganya. Iyi mvugo nkoresheje nyumva neza nk'umunyarwanda. Nimba abantu bavuga bati yo Mama Jori ni umwana mwiza, ni umukristo, Mama Jori w'imbere ariyizi ko aroga, urwo ni urugero nguhaye. Mama Jori afite akazi kameze gute? Afite akazi ko kuzahuza umurongo w'ibyo abantu bavuga n'ibyo yiziho. Ako kazi karoroshye? Ese muri abashomeri? Hari umuntu udafite akazi hano? Hari umuntu udafite akazi hano? Tugiye gusenga Imana. Ufite akazi ko kwitunganya, nako ntabwo kakorohe. Mbega guhuza umurongo w'iko Imana ikuvuga n'ibyo abantu bakuvuga, ntugire ngo byakorohe. Kugira ngo ubihuze, bagushime mu mico no mu myifatire, bavuge ngo ni inyangamugayo. Ijuru naryo riragenda rikajya muri wa muntu w'imbere. Umwe Paulo yavuze ngo we ntabwo asaza, Imana ikavuga ngo reka ndere ko ari inyangamugayo. Ibi bigaragaza umusaza Zakarene Elizabeth, biravuga ngo bombi umugore n'umugabo ukabyarawe ngo bari iki? Inyangamugayo. Imana irebeye muri yondorerwamo imbere n'inyuma mu itorero uko babavuga no muri karitsiye uko babavuga. Ngo biba byiza ko Imana ivuga ngo nabonye kwihangana kwanyu, reka mbahe Yohana igihe kirageze kugira ngo nsohoze ibyo navuganye nawe. Yarata nkubaza, nyuma yo kubaho wakoze ibikwiriye? Ubwo si mu Kinyarwanda kizara? Urabona warakoze ibintu by'abantu bariho cyangwa wakoze iby'abazima bapfuye? Urumva warakoze ibikwiriye. Imana yagusigaje uri umwana w'umusore, ugeze amahirwe usanga urusengero rurakinguye, uraje. Guhinduka byarakunaniye neza kubera karande. Haguruka tugusengere ku kintu wakiranye nacyo kikakunanira, gituma utinjira mu Mana neza, kandi uhinduka ushyizeho umwete. Impanda nivuga uzazamukira aho uri. Ntabwo Imana izabwira iti bose kuyu muntu, bose kwakoza ko kudutumira, nawe ntacyo adakora tuba tubireba. Ariko ntuzagire umuntu witwaza ngo kuki ngo batambwiye ibi. Wowe ubwawe wisuzumye mu bukumi bwawe, mu busore bwawe, uko uri umugabo, ubona uko abantu bakuvuga ariko Imana ikuvuga. Mbese iyi mirongo wayihuza yazara iki? Nimba ubona uko abantu bakuvuga atari ko Imana igushima, mwibanga ry'ibyumba by'umutima wawe, haguruka tugusengera Imana. Aya materaniro atandukanye nayo ku cyumweru. Umukristo w'uyu munsi akomeye kurutaho ku cyumweru. Uwa hano uyu munsi niwe wumva kurushaho ku cyumweru. Umugabo wa mbere twaratandukanye, hanyuma wa kabiri dushakanye antera virusi nawe aransiga. Uba akazi nkorana akazi k'uburaya, kandi umurebye agahinda kakwica.
ati umuntu umbwiye ko nanduye ntabwo abyemera. Ndamubwira nti impamvu usambana ntabwo uratema, ubwo uri gusuzugurira Imana kuko umubiri wawe ikiwuhagazeho. Ariko nushaka kumenya ingaruka z'icyo cyaha uburemere, uzajye muri CHK muri 4, nibwo uzavuga ngo Mana wampagazeho. Hari abandi mwandurire rimwe bamaze kujya munsi y'ubutaka, ariko kuba Imana ikigutije iminsi wari ukwiye gukora imirimo ya nyuma igahesha iya mbere agaciro. Haguruka uve mu ntebe ze tugusengera Imana. Tubunganye. Imana yaguhishiriye ibintu byinshi, gusanze bigaragura muri biriya bintu. Iravuga ngo nubwo wampemukiye baho, reba ubuzima Imana yaguhaye yirengagije ibyo wakoze. Erega mba navuze mu bintu byo kubaha, reba ubuzima urimo umbwire ko Imana ntabyo yirengagije kuri wowe kugira ngo ugere aho ugeze. Nshuti z'Imana muhaguruke dusenge Imana. Ariko usigaye wicaye ufite ikintu cyakunaniye kukireka, uzambabaza. Ushobora gukirana na kamere y'umusinzi ukajya uzisengera utazinywa, nta juru rihari. Ngwino bagufashe kubohoka, utandukane n'ikintu cyatuma Imana itakwishimira. Ngo ubwiza yari yaguhaye, ngo inkweto yari yakwambitse byaguhesheje kujya gusambana n'abanyamahanga. Gusambana si igitsina ku kindi, no guhora mu matorero uzunguruka pipi. Burya Imana ikubona nk'indaya. Icara hano nimba ari kwa Bosco, bwira Imana ngo uzavugirize impanda ndi hano, uzampembera imirimo nakoreye hano. Niyo waza ariko gerageza ahura aderese zawe zigira imbuto nzima, kandi nitugushaka tuzakuboneho imbuto nziza. Mvuze nabi oya, ubugingo buraharanirwa kandi ntwarane ijuru. Bibiri ivuga ko zirigishamo iki? Imbaraga. Imana iguhe umugisha.